Tugiye kureba ibikorwa by'indashyikirwa igihugu cyagezeho mu rwego rwo kukimenyekanisha. Cyane cyane ubwo reka wenda dushingire ku ruhande rw'ubukerarugendo, kuko ndabona aricyo kintu wenda gikomeye. Man, reka mbabwire, u Rwanda nicyo gihugu cyakoze ibintu muri Afurika y'Imana yo hagati. Yewe sibyo, niyo hagati, Afurika yose itigeze ikora. Man, ikipe nka Arsenal yo mu Bwongereza ikomeye yambaye sura u Rwanda. Man, kugira ngo kiriya si ikintu gikomeye. Umuntu wese aribaza, u Rwanda ni igihugu ki? Ni igihugu ki? Za Misiri, za Maroc, za Libiya, za ki zitigeze zikora icyo kintu. U Rwanda ubundi ni igihugu ki? Twajya mu Budage tugasangayo Bayern Munich, ikipe ikomeye cyane, yambaye isura u Rwanda. Iki gihugu ni bwoko ki? Twajya mu Bufaransa tugasangayo Paris Saint-Germain. Man, iki gihugu ni bwoko ki? Twajya muri Espagne tugasanga Atletico Madrid. Can you imagine? Man, reka mbabwire, man, nta muntu umunyarwanda wese ari nagire gutya. Man, dufite perezida, man, uri excellent. Man, perezida wacu ararenze kurusha uko mubyumva, kurusha uko mubitekereza. Man, niwe muntu kuri iyi si y'Imana nzima ukomeye, ukomeye mu rwego rwo gutekerereza igihugu, mu rwego rw'iterambere twese tubonesha amaso, mu rwego rw'uko buri kimwe cyose n'ikiguzi byamusaba kugira ngo igihugu cye gitere imbere, mu rwego rwa buri kimwe yagikora. Man, ni indwanyi, ni inkotanyi. Ikintu mbasaba ni kimwe, man, mureke tumutere ingabo mu bitugu. Gusa kumwereka ko tumushyigikiye, gusa kumwereka ko tumukunda, gusa kumwereka ko dufite ishyaka ry'iterambere havuyemo ishyari, havuyemo inzangano. Iki kintu kizatuma akora ibindi bintu biremereye cyane. Ubwo ntabwo navuze mu gihugu, nabyo nzabivugaho ubutaha. Twese tubonesha amaso, ahubwo bamwe bakagenda batega amatwi barabopoza, n'ubundi babuzuye inzangano muri bo zabarenze, aho kugira ngo buzuremo ishyaka ry'iterambere ku gihugu cyabo. Man, twese ibikorwa byawe by'intashyikirwa, muzehe wacu Perezida Kagame, turabibona, kandi natwe twifatanyije nawe mu rwego rwo kurwana ku ruhande rw'icyiza kugira tukigereho. Ntabwo tuzigera tugutenguha, tuzarwanya twivuye inyuma buri umwe umwe wese waza kujora igihugu cyacu. Icyo bizadusaba cyose tuzakirwanira until to the end. Umwuka wa niyo washiramo, ariko tuvuga ngo turakirwaniye.